Ko uko warongora umugabo, ubundi umugabo ntabwo ari bo baturongora gusa, natwe tugomba kumenya ubwenge, tukamenya uburyo twabanezezamo. Umugabo uramufata ukamutungura, ukamujya hejuru. Iyo umaze kumugera hejuru uratangira ukamusoma, ukamanura gahoro gahoro, ukagera mu gituza, ukamukorakora, ukamanuka hepfo gatoya, ukamukarisa mbese ku buryo ki ubona ko nawe abirimo neza, wirinda kugera hepfo ku mboro. Ukamukarisa, ukamusomagura, ukamwonka utubere, noneho wabona imboro itangiye gushyukwa nyine, yatangiye gufata umurego, akaba aribwo uyigeraho. Ugatangira ukayifata, ugatangira ukayonka, ukajya uyinjiza mu kanwa, ukazamura gahoro gahoro, ugakoza akarimi ku mutwe wayo, gahoro gahoro, uzamura umanura, uzamura umanura gahoro gahoro, warangiza ukamanura ugakora ku mabya, hariho umutsi uri hagati y'amabya, ukawukoraho, ukawukoraho gahoro gahoro gahoro, warangiza mbese imboro yaba yatangiye gufata umurego neza, ubundi ukayifata ukayinjiza mu gitsina cyawe, ugatangira ukinyaza ku buryo amavangingo ari bumumanukireho ku nda, mu gatuza nyine. Warangiza kuyinyaza ukayinjizamo, ukajya umanuka buhoro gahoro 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 paka arangije. Byuki nzari ibyuki we, Byuki TV se nawe.